Tirupat Production. Zaburisha. Shira. Ijambo ryawe ryabaye ingume, n'ibitambo byoswa nacyo byari bikimaze. Shimi Imana kuduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Abadukurikiye mwese turabakiriye, Imana ibahe umugisha cyane. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice bitandatu. Turaza guhera ku murongo 25 tugeze ku murongo 34, arimo harimo intego tuza kuganiramo uyu munsi wo kwa kabiri. Niturangiza dusenge Imana, tuganire ijambo ry'Imana, tuvanemo icyifuzo dusenge. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice bitandatu umurongo 25, turaza kugeza ku murongo 34. Abafite Bibiliya, baba bari mu modoka, baba bari mu kazi, cyangwa se abantu muri mu rugo, mwazifata tugasoma ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice bitandatu umurongo 25 kugeza ku murongo 34. Haravuga ngo, nicyo gituma mbabwira nti, ntimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki, cyangwa muti tuzanywa iki. Ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya? Umubiri nturuta imyambaro? Ntimureba ibiguruka mu kirere? Ntibibiba, ntibisarura, ntibihunika mu bigega? Kandi so wo mu ijuru arabigaburira nabyo. Mwebwe se ntimubiruta cyane? Ninde muri mwe wiganyira wabashe kwiyunguraho umukono n'umwe? None se ikibaganyisha imyambaro ni iki? Mutekereze uburabyo bwo gasozi uko bumera, ntibugira umurimo, ntibuboha imyenda. Kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho none ejo bakabujugunya mu muriro, ntizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe? Nuko nimukiganyire mugira ngo tuzarya iki, cyangwa ngo tuzanywa iki, cyangwa tuzambara iki? Kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi so mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. 34. Ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Ntimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo. Umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Amen. Mureke tubanze dusenge, tuganire ijambo ry'Imana. Mana, turagushimiye cyane uyu munsi mwiza wa kabiri uturemeye. Turagushimira iyi tariki utugejejeho kugira ngo tubashe gutunganya ibyasigaye bidatunganye. Turasengera ijambo ryawe Mwami, kugira ngo ururukire kudushyigikira mu izina rya Yesu. Umwuka wa wera ariwe mwigisha mukuru dufite, yururukire Mwami kubana natwe, ashyigikire bene data baduteze amatwi bose, kugira ngo icyo washatse kutubwira Mwami tubashe kucyumva mu ijambo ryawe. Tumenaguye imikorere yose y'umwanzi yatuma abantu batumva ijambo ryawe, ahubwo twizeye tudashidikanya kugiye kuvugana n'imitima yacu mu ijambo ryawe. Urakoze, ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Amagambo tuza kuganiraho uyu munsi, intego yacu iravuga ngo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Nongere nsubiremo, uyu munsi mwiza Imana ituremeye, turaganira ijambo rivuga ngo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Izi nkuru iyo uzisomye witonze, usanga ari amagambo Yesu yaganirizaga abantu be. Ni amagambo Yesu yaganirije abigishwa, ababwiramo ibintu bigera kuri bine, ababwiramo ubutumwa bugera kuri bune. Kandi iyo witegereje neza, usanga aya magambo atararebaga abigishwa gusa, kuko abigishwa barapfuye, ahubwo aratureba twebwe abamwizeye, twitwa abana b'Imana, tukiri mu ntambara, tukiri mu isi, tutari twataha.
Iyo usomye usanga harimo ubutumwa bune bw'ingenzi Yesu yashakaga guhishurira abigishwa ndetse natwe butureba twebwe twitwa abakristo cyangwa se abizera. Ubutumwa bwa mbere yashaka kubabwira yuko Imana izi neza ko mu bintu by'ingenzi dukeneye harimo ibyo kurya, harimo ibyo kunywa, harimo ibyo kwambara. Mu yindi mvugo, Imana izi neza ko mu bintu biduhangayikisha bituma tubyuka kare, bituma tubyukira mu kazi, bituma tushaka ubuzima, tuba dukeneye ibyo kurya, tuba dukeneye ibyo kunywa, tuba dukeneye n'imyambaro. Ubwo ni ubutumwa bwa mbere yashaka kubabwira ko Imana izi neza ko ibyo kurya, ibyo kunywa n'ibyo kwambara tubikeneye. Icya kabiri gikomeye naje kumenyamo, Yesu yerekanye ko Imana yacu ifite ubushobozi bwo kutugaburira no kutwambika ndetse no kuduha ibyo kunywa. Ubwo bwari ubutumwa bwa kabiri, kuko hari aho yageze aravuga ngo Imana uretse nuko yatugaburira twebwe abizera cyangwa se abakristo, ibasha no kugaburira ibindi byaremwe. Yavuzemo ibintu bibiri bikomeye. Yavuze ko Imana ibasha kugaburira ibiguruka, avuga n'uburyo nta bushobozi bigira, ntibigira ubwenge, ntibijya guhinga, nta nubwo bijya gukora akazi, nta nubwo bivumbura ibintu bitandukanye bitanga amafaranga n'ubundi buryo bwatuma abantu bahaya ibyo kurya, ariko aravuga ngo Imana irabigaburira. Ikindi yavuze ku karabyo, aravuga ngo akarabyo karambara, kaba kikwije, kaba kameze neza. Anavuga umwe mu bagabo bakomeye bajyaga bambara neza witwa Salomo w'umwami, aravuga ngo nubwo yarimbaga ariko ntashobora kwigeza ku karabyo kamwe. Aravuga ngo Imana ibasha kwambika akarabyo ikagaburira ibiguruka, izaburite kubagaburira cyangwa se kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Ubutumwa bwa gatatu Yesu yahishuye bukomeye, yaravuze ngo ibyo bintu twifuza twebwe abakijijwe cyangwa se twebwe twitwa abana b'Imana, aravuga ngo n'abapagani n'abatari bakizwa nabo barabyifuza. Mu yindi mvugo yashaka kugaragaza yuko ari ibyifuzo duhuriyeho n'abapagani. Mu yindi mvugo, ibyo kurya, ibyo kunywa n'ibyo kwambara ni ibyifuzo rusange duhuriyeho. Ariko ageze ku magambo ye ya nyuma twasomye muri bice bitandatu ku murongo waho wa 33, aravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Aha natangaye cyane, namenyemo ikintu gikomeye. Namenye yuko ubutumwa bwa kane yashaka kutugenera, yashaka kutubwira yuko twebwe abamaze kumwizera, kuko aya magambo yaganirije abigishwa, ntabwo twebwe dukwiriye kurwara stress no guhora duhangayikishijwe no guhora dufite ubwoba bw'ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ahubwo ikintu cy'ingenzi tugomba kwitaho ni uguhora dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Aravuga ngo ibingibi bindi bisigaye, ijambo ryitwa ibindi ririmo ibintu byinshi, ririmo bya byo kurya, ririmo bya byo kunywa, ririmo bya byo kwambara, bya bindi byo kwambara, harimo akazi, harimo amashuri y'abana, harimo na bya bindi bisanzwe by'ubuzima busanzwe. Aravuze ngo nitubanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibi byose tuzabyongerwa. Natangaye cyane ndimo soma Bibiliya, nibajije ikibazo, kubera iki Yesu adahaye agaciro ibi byo kurya ngo bari byashyira ku mwanya wa mbere, ibi byo kunywa n'ibyo kwambara kuki atari byahaye agaciro ka mbere? Ngo uvuga ngo nimusenga mujye mubanza muvuga ngo Mana duhe ibyo kurya, Mana duhe ibyo kwambara, Mana duhe ibyo kunywa. Kandi iyo usomye neza ijambo ry'Imana usanga mu bintu akenshi byagiye bihangayikisha abantu hari harimo ibyo kurya, ibyo kunywa ndetse n'ibyo kwambara, ndetse no mu buzima busanzwe tubamo turabizi twese mu bintu bidutera ubwoba, bikadutera ubwoba cyane, harimo kwibaza ngo nzarya iki, nzambara iki, nzanywa iki. Nibyo bibazo duhorana mu buzima bwacu busanzwe. None ndibajije, kuki akenshi mu ruhande rw'umubiri aribyo dushyira imbere, kuki atari byo Yesu abanje imbere? Harimo itandukaniro. Iyo urebye mu myifurize ya muntu usanga n'iki Imana dushakaho bisa naho bigiye guhabana, ariko iyo umuntu yemeye kujya mu cy'Imana imushakaho ntiyite ku byo abantu
bintu bashaka rimwe na rimwe usanga icyavomamo umusaruro avanamo uruta cyane mu gutinda kuri bya bindi abantu bashaka reka mabwire ibintu namenye byanteye ubwoba cyane byantangaje kandi birananshimisha cyane muri bino bibazo bitatu abantu bahora bibaza vuga ngo mana nzarya iki iyo umuntu yibaza ngo nzarya iki abatinya inzara Icyo ni cyambere. Icya kabiri. Iyo umuntu yibaza ngo nzanwa iki abatinya inyota kandi twese turayitinya ntekereza ko ariko bimeze. Iyo umuntu yibaza ngo nzambara iki abatinya kwambara ubusa rimwe na rimwe njya ntekereza yuko iyo umuntu yambaye nabi bimutera complexe bimutera kwibazaho bimutera kumva atahagarara mu bandi rimwe na rimwe none turi mu kinyejana kivuduka abantu barahindagura imyambaro barahindagura amastile ya buri munsi rimwe na rimwe niyo abantu batuye none mu mugi usanga abantu bahindagura imyambaro y'uburyo bwinshi butandukanye ahangara rero ntekereza ko ari ibibazo duhora twibaza ariko natangaye namwe mushobora kwibaza iki kibazo abarimo bankurikira abarimo banyumva kuki Yesu adahaye agaciro iki kibazo cy'ibyo kurya duhora twibaza cy'ibyo kunywa n'ibyo kwambara kuki tari byabanje mu mwanya wa mbere ngo avuga ngo nimujya musenga nimujya muza kunshaka n'umuntu nakizwa ikintu cy'ambere azajya mbwira nk'icyifuzo azajya banze kubyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara ariko namenyemo ibintu bikomeye cyane maze kubona yuko iyo umukristo ahose umutima we mu kwibaza ibijyanye n'ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara bizana ingaruka zigera muri eshatu ahangaha mumbabarire cyane na ntabwo ari bibi gusengera ibyo kurya imana yacu yumva amasengesho na nubwo ari bibi gusaba ibyo kunywa oya na nubwo ari bibi gusaba imyambaro kuko imana ibasha kuyitanga kuko mu bintu Yesu yahishuye mu mabanga yavuze ngo uretse nuko imana yabasha kutwambika yabasha kutugaburira yabasha kuduha ibyo kunywa ibasha no kubikorera ibindi byaremwe bitari abantu kandi ntekereza yuko ku kintu cya mbere abantu nibo ba mbere imana ihereza agaciro kuruta ibindi byaremwe kuko twebwe twararemwe ibindi byaremwe imana yagiye ivuga bigenda bibaho nibaza rero yuko ahangaha dukwiye gutekereza neza ntabwo imana ibuza abantu kubisengera nta nubwo imana ibuza abantu kubisaba ariko icyo imana ishaka ntabwo ari byo ishaka ko ari byo bihora mu mitekerezo byacu ari byo bihora ari ibya mbere duhora turebera imana mu isura yuko itanga ibiryo yuko itanga ibyo kunywa yuko itanga imyambaro gusa ahubwo dukwiriye kurenga urwo rwego nicyo cyatumye Yesu amagambo ayaganiriza abigishwa ngo batazamurebera mu isura yo gutubura imikati batazamurebera mu isura yo kubaha amafi batazamurebera mu isura yo kubaha imyambaro gusa oya ahubwo bakwiriye kumenya n'umugambi w'ikimana bashakaho umugambi w'imana rero ni uwuhe ni uyu nguyu wo gushaka ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo haleluya haleluya aya magambo yanshimishije cyane nibajije ngo ni ukubera iki Yesu iki kibazo nakunze kugisubiramo kandi nawe wakibaza unkurikiye kuri radio ni ukubera iki Yesu atesheje navuga ngo asa naho yambuye agaciro cyane ibi byifuzo byacu byo gusaba ibyo kurya ibyo kunywa ndetse n'imyambaro natangaye naje gusanga iyo umukristo ahora mu buzima bwo kwibaza ibyo kurya ibyo kunywa n'ibyo kwambara hari ingaruka zigera muri eshatu namenye icya mbere umukristo hari igihe ahita ahusha intego yo kwita ku kimana dushakaho ari cyo gushaka ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo rimwe na rimwe bigatuma aba umwana mu gakiza iyo rero umuntu abaye umwana mu gakiza rimwe na rimwe ateganwa hirya no hino n'imiraba myinshi itandukanye duhura nayo mu isi ndongera nsubiremo iri jambo kugira ngo muryumve iyo duhose twita ku kibazo cyo kwibaza ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara akenshi bituma tuba abana mu gakiza kuko tubonera imana mu isura y'ibyo kurya tukabonera imana mu isura y'ibyo kunywa tukabonera imana mu isura y'imyambaro hari igihe rero imana itabikora hari igihe yemera yuko duca mu gihe cy'inzara ikemera yuko duca mu gihe tudafite imyambaro ikemera yuko duca mu gihe tudafite ibyo kunywa kandi rwose imana ifite ubushobozi bwo kubikora ariko hari igihe yemera kuducisha muri ubwo buzima ndashaka kubaha urugero rumwe kugira ngo munyumve neza abisirayeli bahaguruka mu egiputa banyuze mu butayu bahuriye n'ibintu byinshi ariko ndaza kuvuga akantu kamwe kimwe mu kintu bahuye nacyo
bagize ikibazo cyo kubura ibyo kurya n'ibyo kunywa. Kandi bene data mbibutse ko nubwo wabibuze ariko bari bari kumwe n'Imana ishobora byose. Bari bari kumwe n'Imana ibasha kubagaburira ikagaburira n'ibindi byaremwe. Ariko Imana yemera ko bibabaho kugira ngo ugerageze imitima yabo irebe ko no mu gihe badafite ibyo kurya, badafite ibyo kunywa, babasha kwihanganira kubana n'Imana. Ariko naratangaye kubera yuko bageze mu butayu nabo bari baraheze, navuga ngo bari baraheze ahantu ho kwibaza ku byo kurya n'ibyo kunywa. Bamwe muri bo ngo batangiye kwifuza Egiputa, baravuga ngo dukumbuye amadegede, dukumbuye tungurusumu, dukumbuye amafi twariraga mu Egiputa. Imana ibarebye irababara, irababara biyitera agahinda, ibirababara. Mu yindi mvugo hari igihe Imana itureba ikababara cyane, rimwe na rimwe kubera ko ibyo duhora twibaza ari ibyo kurya, ari ibyo kunywa, ndetse ari n'imyambaro. Ariko icyo Imana ishaka ni uko dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tuzabyongerwa. Haleluya. Kandi Imana ntibeshya iyo Imana ivuze ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongerwa. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Iyo umuntu amaze kubugwiza, amaze kugwiza ubwami bw'Imana ndetse no gukiranuka kwayo, ibindi byose arabyongerwa. Haleluya. Niyo mpamvu umukristo witaye cyane mu gushaka ubwami bw'Imana, ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose yabyongerewe, ntacyo bimuhungabanyaho. Ariko iyo abonye ibyo kurya atari yashaka ubwami bw'Imana, iyo abonye imyambaro atari yashaka ubwami bw'Imana, iyo abonye ibyo kunywa atari yashaka ubwami bw'Imana, hari igihe imbaraga z'ibiryo n'imbaraga z'ibyo kunywa n'imbaraga z'imyambaro bimutandukanya n'Imana. Ariko icyo Imana yashatse, yashatse yuko tubanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tukabyongerwa. Iki kibazo cya mbere naje gusanga gitangaje. Akenshi iyo twitaye gushaka ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse n'imyambaro, akaba ariyo isura tubonera mu Imana gusa, hari igihe duhinduka abakristo b'abana. Iyo rero ibibazo bije, tukabura ibyo kurya, tukabura ibyo kunywa, tukabura ibyo kwambara, hari igihe duhita dutandukana n'Imana. Ariko umwanditsi umwe, abantu bamaze kugera kuri uru rwego rwo gushaka ubwami bw'Imana bakizera badashidikanya yuko ibyo kurya n'ibyo kunywa bazabyongerwa, niyo bahura n'ibikomeye, niyo bahura n'intambara, niyo bahura n'imiraba, niyo bahura n'akarengane, niyo bahura n'abatabumva, Bibiliya iravuga ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Nicyo rero cya mbere Imana ishaka. Icya kabiri naje gusanga ari ingaruka ndetse ikomeye yo kwita cyane mu gushaka ibi byo kurya n'ibyo kunywa, nuko iyo rimwe na rimwe bitabonetse hari igihe bidukamuramo kwizera, byatewe n'uko byatuzanyemo amaganya, agahinda n'ubwoba, bikadufata rimwe na rimwe bikaba byinshi muri twebwe, bigatuma dusharirirwa. Mu yindi mvugo hari igihe rimwe na rimwe tuvuga ngo dufite kwizera, ariko uko kwizera nkaba nakwita nk'ukwizera hari se gukomotse mu marangamutima y'ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse n'imyambaro tubona tuguwe neza mu buzima busanzwe. Ariko rimwe na rimwe iyi Imana ibifunze, hari igihe duhura n'ikibazo cy'uko bidutera ikibazo cy'uko kwizera kwacu gukamuka. Icyo cyatumye Yesu avuga ngo ni ngombwa yuko twita mu gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tukazabyongerwa. Iyo twashatse ubwami bw'Imana bukaba bwinshi muri twebwe, n'igihe tudafite ibyo kurya dukomeza kwizera, n'igihe tudafite imyambaro dukomeza kwizera, n'igihe dufite ibibazo bikomeye dukomeza kwizera. Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Aravuga ngo mbese ni inzara. Urumva nawe yahere ku kibazo cyo kurya, mbese ni inzara, ni ukubura ibyo kurya. Oya, aravuga ngo oya, ahubwo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Bivuga ngo muri byose turushaho kugenda tunesha. Bene data muri Kristo Yesu, ndashaka kubaganiriza ikintu gitoya. Iyo umuntu atashatse ubwami bw'Imana ngo abubike muri we, agahora buri munsi yibaza ibyo kurya n'ibyo kunywa,
rimwe na rimwe hari igihe yibeshya ko afite kwizera, ariko rimwe na rimwe navuga ngo bigasa naho afite kwizera kwatewe n'impamvu z'amarangamutima, atewe n'uko afite ibyo kurya, ibyo kunywa bibona biraho, imyambaro abona biraho, amashuri y'abana biga abona afite akazi na bya bindi byose Yesu yashyize mu bindi tuzongererwa. Ariko iyo havutse ikibazo bya bindi bikabura, kwa kwizera kurakamuka. Niyo mpamvu Yesu yitaye kukuvuga cyane ngo dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwanyu, ibindi byose tuzabyongerwa. Indigaruka ya gatatu yo guhora twibaza bino bibazo naje gusanga bituma tugira amasengesho adakura. Iyo duhora buri munsi tubwira Imana, mwami Yesu ndifuza kwama ibyo kurya, mwami Yesu ndifuza kwama imyambaro, mwami Yesu ndifuza kwama ibyo kunywa, mwami Yesu shigikira mu mashuri, mwami Yesu bana nanjye mu kazi, mwami Yesu tugahura ubwo ubuzima bwacu bw'amasengesho bugarukira kuri bya bindi Yesu yavuze tuzongererwa, bituma tugira amasengesho rimwe na rimwe ashingira ku byo kurya, ibyo kunywa n'ibyo kwambara. Rimwe na rimwe ugasanga twabaye ingwingiri mu mwuka, ntabwo tuzi ubuzima bwo kwegera Imana ngo tuyiramye, ntabwo tuzi ubuzima bwo kubwira Imana. Kandi naratangaye namenye ikintu, hari igihe mu isi ubona kimwe, ariko rimwe na rimwe ugasanga ikindi urakibura. Wazahora rero mu masengesho atarangira yo gushaka ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse n'imyambaro gusa, kuko uyu munsi ibintu bigenda bihindagurika. Ejo uwari ufite mu gihe cyashize uwari ufite amashuri atandatu yisumbuye yarafite agaciro gakomeye cyane, ariko uyu munsi ufite amashuri warangije universite cyangwa kaminuza nabyo bifite agaciro kabyo, ufite masters cyangwa PhD nabyo bifite agaciro kabyo. Bivuze ngo mu yindi mvugo, uyu munsi kimwe gifite agaciro ariko ejo kizatakaza agaciro. Uyu munsi hari bifite agaciro ariko ejo hari bizaba byatakaje agaciro. Mu yindi mvugo, wazahora mu masengesho ahora kuvuna buri munsi, mana urabona ko narangije amashuri atandatu ndifuza kwama kwiga kaminuza. Munyumve neza bene data, ntabwo ari uko nshaka kubasaba ko mwareka kubisaba Imana, ni byiza rwose kubisengera, ko Paulo yandikiye Abafilipi aravuga ngo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye, mubyingingiye kandi mushima. Imana iduha uburenganzira bwo kuyisaba, ariko ntabwo aricyo kiri ku murongo wa mbere w'ubuzima bwacu bwa Kristo. Oya, ikiri ku murongo wa mbere w'ubuzima bwacu bwa Kristo ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose tukabyongerwa. Natangaye cyane mu bintu namenye, nibaje ngo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo bivuze iki? Ubundi ubwami bw'Imana muri twebwe no gukiranuka kwayo bivuze iki? Reka dusome ijambo ry'Imana ritoya mu Befeso, rwandiko Paulo yandikiye Befeso ibice bitanu umurongo wa 10 n'uwa 11 n'uwa 12 kugira ngo twumve iki kibazo neza. Ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ni iki Yesu ashatse kuvuga? Ni iki Yesu ashatse kutubwira? Reka tuwasome mu izina rya Yesu. Abefeso bice bitanu murongo w'icumi, 11 na 12 aravuze ngo mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima, nimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane, kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga. Amen. Ahangaha ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo mu ijambo rimwe bivuze kumenya iby'Imana ishaka umuntu akaba ari byo akora. Mu yindi mvugo ni ugukora iby'Imana ishaka. Yesu arashaka ko tuva ku rwego rwo guhora tumubwira ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse n'ibyo kwambara, tukagera ku rwego rwaho tubwira Yesu ngo ndifuza kumenya icyo nshaka. Mu kazi kanjye ndifuza kumenya icyo nshakaho, mu rugo rwanjye ndifuza kumenya icyo nshakaho, mu buzima bwanjye ndifuza kumenya icyo nshakaho, mu busore bwanjye ndifuza kumenya icyo nshakaho, mu bukumi bwanjye ndifuza kumenya icyo nshakaho. Twarangiza kumenya icyo Imana ishaka, tugasaba Imana imbaraga zo kubishyira mu bikorwa. Kandi ahangaha namenye ibintu bibiri, hari igihe Imana idusaba cyangwa itubwira ibyo ishaka bigahabana n'ubushake bwacu, ariko natangaye iyo twemereye Imana tugakora ibyo ishaka nayo itwongerera bya bindi, niko ijambo ry'Imana rivuga. Kandi
bene data ndabizi neza ko twagerageje gusenga amasengesho no kubwira Yesu ibyo dushaka birimo ibyo kurya birimo ibyo kunywa birimo imyambaro birimo akazi birimo ubuzima bw'abana n'ibindi bitandukanye ariko ni munyemerere tugerageze iri jambo mu buzima bwacu bwa Kristo ni munyemere dushaka kuba tumaze imyaka myinshi dusenga dushaka kuba tumaze imyaka myinshi dukorera Imana dushaka kuba tumaze imyaka myinshi turi mu muhamagaro mu buryo bumwe n'ubundi dusenga aya masengesho ariko ni munyemerere twongereho n'iki kintu tugerageze ubuzima bwo kumenya iki Imana dushaka Pawulo yandikiye Befeso itorero ryo mu Befeso bari bafite ibyo bamenye Bibiliya isomye mu gice cyayo cya mbere usanga ngo bari abantu bagize kwizera kuramamara cyane ikindi ngo bakundaga bera bose ariko amaze kumenya aya makuru aza kumenya ko bagomba kumenya ubushake bw'Imana arababwira ngo noneho imbaraga zanyu zose ni mwongera imbaraga zanyu zose mu gushakashakisha uko mwamenya ibyo mwamashima burya hari ibintu Imana ishima hari ibintu Imana ishaka hari ibintu Imana igushaka uko byabimeze kose uko wabusa kose uko wabuteye kose akazi wabukora kose ubuzima ubayemo bwose hari ibintu Imana igushaka hari tugera mu kibazo ugasanga nta byo kurya nta byo kunywa nta myambaro rimwe na rimwe tukibaza ko ntabyo Imana idushakaho no mu gihe tutabifite ndetse no mu gihe twamaze kubigira haba hari ibintu Imana idushakaho haba hari ubushake bw'Imana ku buzima bwacu kandi iyo tumenye ubushake bw'Imana nubwo rimwe na rimwe avuga ngo ubushake bw'Imana burasharira yego inzira itunyuza mu bushake bw'Imana hari igihe itatubera nziza bitewe n'uko rimwe na rimwe bihabana n'ibyo dushaka ariko aho Imana itwerekeza ni heza haleluya haleluya Imana itwerekeza ni heza. Niwamvu rero Pawulo abandikiye ngo amaze kumenya uburyo bizera, amaze kumenya uburyo bakunda bera bose, arababwira ngo ndashaka ko ari ikindi mwongeraho. Mushakashaka uko mwamenye ibyo umwami wanyu agira gute ashima. None arababwira ngo ariko ababwira ijambo riri hepfo, arababwira ngo hari ikindi kiciro cy'abantu. Mudakwiriye kwifatanya nabo. Ngo nimukifatanye n'abimirimo y'umwijima itagira umumaro ngo ahubwo mwebwe mugira umwete wo kuyihana arakomeza arabango kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga Imana idushyigikire cyane murumva hano hari ibyiciro bibiri hari aba Befeso bari baramaze kumenya Yesu hariho nabandi bari mu mirimo yabo umwijima ngo ndetse iteye isoni no kuyivuga bakora ibyaha bibera mu byaha bibera mu buzima bw'ibyaha Pawulo rero abandikira ngo ikingenzi mwagakwiye kwitaho ni uguhora buri munsi buri saha buri munota ugahora uvuga ngo man ndifuza kumenya icyo nshaka ese mwami umugambi wawe ni uwuhe ese mwami inzira ushaka ko nca niyi ese aho ushaka kunyura nahaye none ibyo ushaka ko nkora ni ibihe ahangaha aravuga ngo mushakashake uko mwamenya ibyo umwami agira gute ashima Imana idushyigikire cyane arakomeza aravuga ngo ntimukifatanye n'abimirimo y'umwijima kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga yashakaga kubamenyesha yuko mu buzima bwabo bwa Gikristo bakwiriye gutakaza imbaraga zabo bakwiriye guhora buri munsi babwira Imana ngo Mana tumenyesha umugambi wawe abari we dushyira mu bikorwa ahangaha rero gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ni ukumenya iby'Imana ishaka ni ukumenya iby'Imana ishima ni ukumenya iby'Imana yanga ni ukumenya ibintu bitandukanye Imana ishaka akaba ari byo ukora ahangaha nibwo uzaba utunze ubwami bw'Imana kandi natangaye mu bintu namenye iyo umuntu yafashe umwanya we umwanya we n'igihe cye ubuzima bwe bwose agashyira imbaraga muri kino cyifuzo cyo kubwira Imana ngo Mana ndifuza kumenya ubushake bwawe Mana ndifuza kumenya icyo nshaka muri kano kazi uranshaka iki mu rugo rwanjye nicyo nshakaho mu buzima bwanjye mu busore bwanjye nicyo nshakaho mu bukumi bwanjye nicyo nshakaho mu bana banjye nicyo ushaka mwami ese imirimo nkora nicyo ushaka mwami ugahora muri icyo cyifuzo ubwira Imana uba uhamagaye Imana mu buzima bwawe kukumenyesha ubushake bwayo kandi uhamagaye Imana mu buzima bwawe kukumenyesha ubushake bwayo ijambo ry'Imana avuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga
umuntu niyumva ijwi ryanjye nzinjirwe dukingure. Mu yindi mvugo, Imana ihora turi hafi ikeneye yuko twakingura imitima yacu, twakingura ubuzima bwacu, ikazi katumenyesha ubushake bwayo. Kubera iki? Hari ibintu bibiri namenye. Bibiliya muri Yeremiya mu gice cyayo cya mbere haravuga ngo nakumenye ntarakuremo, nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Mu yindi mvugo, Imana mbere yuko uhura na mama wawe na papa wawe, Imana yari kuzi kuzabaho ndetse n'ikizagukoresha yari ikizi. Mu yindi mvugo, Imana niyizi neza icyo yakuremeye. Iyo rero wemereye Imana, itangira kukumenyesha umugambi wayo, ukabaho mu buzima bwo mwisi ubyarira Imana umusaruro. Igihe cyawe cyagera cyo gupfa, ugapfa ugataha ukajya kuruhuka, ariko warakoze ibiri mu bushake bw'Imana. Mu yindi mvugo, ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kumenya icyo twagakwiye gukorera Imana. Nta nubwo dufite ubushobozi bwo kumenya icyo twaremewe. Imana niyo yonyine ifite ubushobozi bwo kutumenyesha icyo yaturemeye. Ahangaha rero niyo mpamvu dukwiye kubwira Imana ngo Mana, ndashaka ko ubwami bwawe buza muri njyewe, kandi warangiza ugakora ibyo gukiranuka. Imana idushyigikire, kandi Imana ibane natwe. Mushakashake. Haleluya. Mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima. Muri iyi minsi mibi igoramye y'ubugoryi bwinshi, irimo ibintu byinshi cyane abantu bagenda bakora, ni ngombwa ko twebwe abakristo, kwa amagambo yo muri Matayo, Yesu yaganirizaga abigishwa be n'abantu bamuhoraga hafi, n'abantu bari ruhande rwe, n'abantu yari yaratoranije, n'abantu yari yahamagaye, n'abantu yari yakuye mu bintu bitandukanye, abahamagarira kumukorera. Ahangaha natwe nk'abakristo ni ngombwa yuko twita cyane ku cy'ingenzi Imana idushakaho, ari cyo gushaka ubwami bw'Imana. Ugahora ubwira Imana ngo Mana, kinguye ubuzima bwanjye, kinguye imibereho yanjye, ndakwemereye mwami, ubushake bwawe nibuze. Njya nibuka amwe mu magambo Yesu yavuze arimo yigisha abigishwa be gusenga. Yarababwiye ngo nimusenga ashyiramo ijambo rikomeye, aravuga ngo mujye muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Ariko ashyiramo n'irindi jambo, aravuga ngo mujye mwongeraho muvuge ngo ubwami bwawe buze, kandi ibyo ushaka aba ari byo biba. Mu yindi mvugo, dukeneye ko ubwami bw'Imana buza mu buzima bwacu, twarangiza tugakora ibyo gukiranuka kw'Imana, ibyo Imana ishaka. Imana idushyigikire muri aya masaha cyangwa se muri uyu munsi, itugirire neza. Buri muntu wese ave mu gihe cyo kwibaza ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kwambara gusa, ahubwo tunatere n'indi ntambwe yo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Yesu yavuze ngo nibwo ibindi byose tuzabyongerwa. Sobanura iri jambo rivuga ngo nibwo ibindi byose tuzabyongerwa. Munyemerere mu minota mike dusigaranye mvuge ijambo ritoya. Muri Bibiliya y'Icyongereza havugamo ijambo ryitwa to provide. To provide wenda hano mu Kinyarwanda bishobora kuba bidahuye neza, ariko bisobanuye yuko iyo ushatse ubwami bw'Imana, donc icyo umenye cy'Imana gushakaho warangiza ukagikora. Imana ira providing. Mu yindi mvugo, Imana nayo ibiri hafi kugira ngo iguhe bya bindi byose usaba. Ko ijambo ry'Imana ravuga ngo igiti cyose cyeraho imbuto nzacyanganyaho amahage. Mu yindi mvugo, iyo umuntu yashatse ubwami bw'Imana no gukiranuka, atangira kwera imbuto za Kristo, atangira kubyarira Imana umusaruro, Imana nayo itangira kugenda imuvanaho ibimubangamira, ari byo kubura ibyo kurya, ari byo kubura ibyo kunywa, ari byo kubura imyambaro. Imana itangira kubikemura kubera ko umuntu aba yaragwije ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Imana ibashyigikire muri uyu munsi mwiza. Tubwire Imana ngo Mana, dukeneye ko ubuzima bwacu bwose, dukeneye ko imibereho yacu yose udufasha ku bwami bw'Imana ba muri twebwe, ndetse no gukiranuka kwawe kukaba muri twebwe. Imana rero ibampere umugisha. Nta kindi nabifuriza muri uyu munsi uretse kumenya ubushake bw'Imana, twarangiza tugakora ibyo Imana ishaka. Ibindi byose birimo imyambaro, birimo ibyo kurya, birimo ibyo kunywa, birimo amashuri, birimo n'ibindi bitandukanye, uko Imana izarushaho kubona itugeze ku rugero rwiza, izarushaho kugenda ibikora. Imana ibashyigikire, Imana ibahe umugisha. Nduma nifuza ko twasenga, tugasengera iri jambo, nawe tukagusengera uduteze amatwi, Imana ikabana natwe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Amen. Mana, turagushimiye cyane. Ijambo ryawe ni ryiza. Ijambo ryawe ni ryiza. Rifite imbaraga zo kudukiza. Ritubera umucyo mu nzira utumurikira.
Mwami ijambo ryawe ritubera itabaza rikatwereka inzira dukwiriye kunyura. Ijambo ryawe ratubwiye ngo tubanze tumenye ubushake bwawe. Niturangiza dukora ibyo ushaka. Ibyo kurya, ibyo kunywa, ibyo kwambara ndetse n'ibindi byose tuzabyongerwa. Ndasengera umutima w'umuntu wese wumvisha ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo umwuka wera nk'umwigisha mukuru akomeze kurimuganiriza. Kandi ndamusengeye mwami ngave mu byo kwibaza ngo ejo tuzarya iki, ejo tuzanywa iki, cyangwa tuzambara iki, ahubwo yite ku ntego y'icyo wavuze ari cyo gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Kwavuze ngo nitubishaka, haleluya, tukabigwiza, ibindi byose uzabyikongera. Urakoze kuri Imana yacu bwite, kandi kutugire neza kubwo ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Amen. Sazi kinda na we, ubusirashi.